Abanyarwanda bumva ko bafite inshingano, ubahamagara uti: "Nimuze mujye gutora abayobozi banyu," bakaza bose. Abari mu myaka yo gutora bose bakaza ku buryo birenze 96%. Umunyarwanda ufite iyo responsibility, Umunyarwanda wumva ko afite iyo nshingano, iyo ayitabiriye akayikora uko yifuza, bihinduka bita icyaha. Kubera ko hariho ibihugu bisigaye bahamagara abantu kujya gutora ntibajyeyo kubera ko politike yabo bayivuyeho. Ibyo ni byo mushaka, wenda muzabigeraho, ariko igihe bikimeze neza mwabikoresheje uko biri. Oh, ngo Kagame bamutoye 93%, biramaze.